ibiye byiza bakurikiye BTNT vaho murereye hose ikaze mu mwanya tubagezaho amakuru. Amakuru twabateguriye aribanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida wa Repubulika Paul Kagame mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri yageze I Nairobi muri Kenya aho yitabiriye inama yiga ku mihindagurikire y'ibihe mu gihugu ku mugabane wa Afurika. Mu karere ka Gatsibo ku munsi w'ejo abagore babiri bafatiwe mu cyobo bari kwiba imyenda mu iduka riherereye mu gasantere ka Kabarore. Mu gihe hanze y'u Rwanda Komisiyo y'Umuryango w'Ubukungu uhuje ibihugu byo muri Afurika yo hagati yahagaritse Gabon ku munsi w'ejo kwa mbere nyuma y'irikwa ry'ubutegetsi ryabaye mu cyumweru gishize. Namakuru mu gihe kugezwaho nanjye Latifa Vanege mfatanyije na Joseph Niyonzima tubahaye ikaze. Perezida Paul Kagame yageze I Nairobi aho azafatanya na Perezida William Ruto wa Kenya n'abandi bakuru b'ibihugu na guverinoma hamwe n'abashinzwe ubukangurambaga ku bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere bafatanyije na Komisiyo y'Umuryango w'Ubumwe bwa Afurika ndetse na guverinoma ya Kenya. Inama y'iminsi itatu izagaruka ku nsanganyamatsiko igira iti guharanira iterambere ritangiza ibidukikije n'ishoramari mu bisubizo bihangana n'imihindagurikire y'ibihe biherereye muri Afurika ndetse no ku isi yose. Abandi bakuru b'ibihugu bitabiriye inama harimo Perezida Macky Sall wa Senegal, Denis Sassou Nguesso wa Repubulika ya Congo, hari kandi n'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres ndetse n'umuyobozi wa Komisiyo ya Afurika yunze ubumwe Moussa Faki Mahamat. Iyi nama izubaka imbaraga kuri COP28 kandi izafasha ibihugu bya Afurika gusobanura gahunda zirambuye no guharanira ivugurura ry'imiterere mpuzamahanga y'imari, gusangira ubumenyi ndetse n'uburyo bufatika bwo kwagura ibibazo by'ikirere ndetse no kongera amahirwe. Kugeza ubu ikigega cy'ibidukikije cy'u Rwanda kimaze gushora imari mu mishinga 46 mu gihugu hose kandi ikigega cy'ireme cy'ikigo cyatangijwe muri COP27 cyakusanyije hafi miliyoni 200 z'amadolari y'Amerika. U Rwanda kandi nicyo gihugu cya mbere cya Afurika cyasinyanye amasezerano na IMF ku nkunga ya Resilience and Sustainability Trust izatera inkunga imishinga ikemura ibibazo by'imihindagurikire y'ikirere. Iyo nama ibaye iyi nama kandi ibaye mu gihe iki cyumweru cyahariwe ubukangurambaga bwo guhangana n'imihindagurikire y'ibihe ku mugabane wa Afurika. Amakuru tutakomereze aho inzego z'ubuzima muri Afurika zagaragaje ko umubare munini w'abajya kwivuza mu mahanga kuri ubu ngubu ari ikibazo ku nzego z'ubuzima kuri uyu mugabane, aho ibi buri gihugu cyasabwe guteza imbere ndetse no kongera ubushobozi mu nzego z'ubuzima ngo uyu mugabane ubashe kuba wakwigira mu bijyanye n'ubuzima. Inkuru irambuye na Janvier Kamanzi Semigabo. I Kigali mu Rwanda hateraniye inama mpuzamahanga y'urugaga rw'abaganga ku mugabane wa Afurika igamije kubakira ubushobozi bw'uru rwego. Aho muri iyi nama hagaragajwe ko hakiri icyuho mu gihe hari abarwayi bava kuri uyu mugabane wa Afurika bajya gushaka serivisi z'ubuvuzi hanze yawo, ibyo bavuga ko bigomba gushakirwa igisubizo kuri icyo kibazo. Dr. Afrika Gasana Gido, umuyobozi w'inama y'ubuvuzi n'amenyo ku ruhande rw'u Rwanda, avuga ko hari ingamba ziriho mu gukuraho inzitizi zose mu kuzamura ireme ry'ubuzima muri Afurika. Impamvu twiga kunoza uyu mwuga ni uko abaganga bavura abaturage bacu ni bake ugereranyije ku mubare uteganyijwe, umuganga umwe ku 1,000 cy'abaturage. Uwo mubare ntabwo twawugeraho, akaba ari nayo mpamvu dushaka kugira ngo turebe uko ku rwego rwa Afurika, ntabwo ari mu Rwanda gusa, hakwigwaho uburyo ki hakongerwa umubare w'abaganga kugira ngo bashobore kugera no ku rwego rwo hasi, bityo abaturage n'umuturage wese ashobore kubona ubuvuzi bunoze kandi bumunege, ndetse anagire n'uruhare mu buvuzi bwe, kuko kugira ngo umuntu avurwe neza nuko yumva uburwayi bwe, akasobanukirwa nawe akagira uruhare mu buvuzi bwe kugira ngo
n'igihe bita habayeho izindi ndwara y'abafite turebe uburyo ki umuganga atakwiharira umurwayi umwe ahubwo hakaba ihuriro ry'abaganga bavura kugira ngo bashobore gutanga ubuvuzi bwiza bunoze akabaye nayo mpamvu dushaka kugira ngo tugabanye n'impamvu y'abarwayi bajya kuvurirwa hanze kugira ngo tunyuze mu buvuzi bwiza tugomba guhindura imikorere aho umuganga aho kugira ngo yiharire umurwayi wenyine agomba kureba uburyo ki yakorana n'abandi bagenzi be kugira ngo bashobore kuvura umurwayi ntibamubonemo igice kimwe cy'ubuvuzi ahubwo bamufate nk'umurwayi ufite kuba yareberwa ku myanya yose y'umubiri bityo akagira ntagire indwara dusiga inyuma kugira ngo umurwayi abone ubuvuzi bwiza ari nayo team based practice akaba ariyo tuza kwigaho akaba ari nabyo bintu tuza kwigaho muri ino minsi tugiye guterana Dr. Simon Yumbia umuyobozi mukuru w'inama y'ubuvuzi muri Kenya avuga ko uyu mugabane wa Afrika ukwiye guteza imbere inzego z'ubuzima za buri gihugu mu gutanga ubuvuzi bufite ireme kuri uyu mugabane Yeah, it's true that patients are moving out of our region to go and seek medical treatment particularly Nibyo koko abarwayi bari kuva ku mugabane wacu bajya gushaka ubuvuzi bwisumbuyeho by'umwihariko mu gihugu cy'Ubuhinde ubu turi kuganira ku bukerarugendo bushingiye ku buvuzi muri aka karere kacu turi kuvuga ko iyo buri gihugu cya Afurika cyashyiragaho imbaraga mu guteza imbere inzego z'ubuzima zabo bashyiraho abakozi bafitiye ubushobozi ibikoresho bikwiye kwihaza muri byose ubwabo buri gihugu cyagira ubuvuzi bukurura abakigana by'umwihariko ku ndwara aho twafata nka kimwe muri Kenya ikindi mu Rwanda ikindi muri Tanzania na Uganda buri gihugu mu karere kikazobera kuvura indwara runaka ntago twatuma abarwayi bacu bava mu bihugu byacu gushaka ubuvuzi kubera ko nabyo ubwabyo ni umuyoboro mugari ku bukungu bwacu we don't take our patients out of our countries because it is a big drain to our economy Iyi nama igiye guterana mu gihe cy'iminsi ine ikaba iteranye ku nshuro 25 ikaba yitezwe kubakira hamwe ubushobozi bw'uru rwego no kuzamura inzego z'ubuzima na serivisi z'ubuvuzi muri Afurika urugaga rw'abaganga rwiswe AMCOA kuri ubu rugizwe n'ibihugu by'abanyamuryango 35 hamwe n'abafatanyabikorwa 8 aho baterana buri mwaka insanganyamatsiko y'uyu mwaka ikaba ari ukwita ku buvuzi kugira ngo bagere ku buvuzi rusange Javier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Amakuru tutakomereze mu karere ka Kirehe abaturage batuye mu kagari ka Cunuzi murenge wa Gatore mu karere ka Kirehe bavuga ko babangamiwe no kuba badafite umuriro w'amashanyarazi kandi ngo ibi bibangamira mu iterere imbere ryabo rya buri munsi muri rambuye na Fulgence mu bashanywayo Imyaka isaga itaterashize bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Cyunuzu murenge wa Gatori ho mu kare ka Kirehe bijejwe n'ubuyobozi bw'akarere guhabwa umuriro w'amashanyarazi nyamara kugeza ubu baracyacana buje nk'uko babyivugira bagasaba ko bakorerwa uvugizi kuko iki kibazo cy'uko atagira umuriro w'amashanyarazi kibabangamiye mu iterambere ryabo iyo uwo mudugudu dutuyemo nta muriro ufite umuriro waduciye mbese muri makeya twasabaga mutuvuganire umuriro tugereho nk'abaturage n'abayobozi baravuga ngo akarere karacyabikurikirana muriro bazabura n'imbogamizi ntizabura kwibona mugenzi wacanye wo udacanye ntabwo byabura kubenda ikibazo ari nabwo bwa bujura mugani ari aho buhera bu umuntu ntago azaca iwawe ntahataka naza kukwiba uzasohoka na telefone ko azaba yakubonye ariko ntiwamasha kubona ariko ufite uwo muriro wabasha kugera kumubona aba inzego z'ubuyobozi mu by'ukuri kuri icyo kintu kijyanye turabasaba ko wenda badufasha kugira ngo tubone umuriro tubone amashanyarazi nta muriro ko kuhari hari uduce tudafite umuriro ni mu gihe umunyamabanga nshingwikorwa w'umurenge wa Gatori hakiza mu ngaderi itagaruka kuri iki kibazo ku murongo wa telefone yavuze ko gahunda yo kwegereza abaturage umuriro irimbanyije asaba abaturage kwihangana ngo kuko hari gahunda yo kubaha mu gihe cyavu niho tugifite akabazo umuriro nawo urahari mu tugari dutandatu tugize umurenge wa Gatore ariko imidugudu y'akagari bita Curazo
midugudu itatu turayifite itarageramo umuriro ahongaho n'indi midugudu mike yo mu tugari twa Nyamiryango Cyunuzi hari midugudu ubona ko umuriro utaragera mu mazone ingo nyinshi bagifiteho ikibazo ariko ku cyizere cy'uko ibyo bikorwa remezo bikomeza kugenda bikwirakwizwa n'abo baturage tugenda tubereka uko bigenda bibagezwaho dutegereje twihanganye ko nabo iyo midugudu umuriro uzabageraho. Ikibazo cy'abaturage bataregerezwa amashanyarazi kikaba kigaragara hirya no hino mu karere ka Kirehe, ngo gusa iki kibazo kikaba kizakemurwa muri gahunda ya leta y'imyaka 7 NST1 n'ubwo hasigaye igihe gito ngo imyaka 7 irangire, igikomeje gutera impungenge abaturage batarabona ibyo basezeranyijwe. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV, mu karere ka Kirehe ho mu ntara y'Iburasirazuba. Tumushimire Fulgence Mubashankwaya. Dukomereze mu karere ka Gatsibo, aho ku munsi w'ejo abagore babiri bafatiwe mu cyuho bari kwiba imyenda mu iduka riherereye mu gasantere ka Kabarore hano mu karere n'ubundi ka Gatsibo. Abaturage rero bakavuga ko ubujura bumeze gutya bamaze gufata iyindi ntera. Inkuru irambuye na Umuyange Jean Baptiste. Yego, ikariso yakweduka gatwayikuriyemo, urabona ko bafatiyemo ahangaha. Bayipanzemo neza mu buryo bari bashyizemo hose hose wagira ngo ni amatayi. Aba bagore babiri bari gushinzwe ubujura, hari harimo umwe ufite inda y'imvutsi. Bivugwa ko ngo binjiye muri butike babaza imyenda y'abana, ariko bagakomeza kunaniza umucuruzi bamubwira ko ari kubahenda. Nyamara ari kumwe ari kumujijisha undi nawe apakira imyenda mu myanya ye y'ibanga. Uyu mucuruzi akaba yaje kubimenya ari uko mugenzi we amubwiye ko bari kumwiba, maze mu gusaka aba bagore ngo basanga bamaze kumwiba imyenda igera kuri 15 bayihisha mu myanya y'ibanga, nk'uko fana ucururiza muri iri duka yabidusobanuriye. Ubwo rero abakiriya baje nyine bisanzwe turagura, ariko dutunkabona turarimo turananiranwa. Ubwo kubwa amahirwe umuturanyo muri indi duka uko umwe yakingiriza gundi undi ariko ari gushyira mu ikariso. Ubwo ngubwo rero arangije bara abaturanye nyine barara bishuti ba hafi cyane, atari kuba abantu n'abatwara abajura batuwe n'ubundi tuzi ko biba. Ubwo barangije rero baza kutureberera kumureberera, hazamo abantu b'ababyeyi, umwambwa ati tugende muri kontwari munyereke ibintu biri mwaho ngaho. Tuzamuye dusanga barunze imyenda myinshi cyane igeze kuri 20. Bari bayirunze he? Bari bayirunze mu ikariso n'imbere mu ikariso, niho bashyize imyenda mu ikariso. Ubwo rero harimo n'utwite bose bapanze imyenda mu makariso, babyibuka utamenya ko ari imyenda bashyizemo. Bamwe mu baturage babonye aba bagore bavuga ko ngo basanzwe ari abajura, dore ko ngo atari n'ubwa mbere bari bafatiwe muri iyi santere ya Kabarore. Abo bagore rero basanzwe ari ibisambo n'abajura, ubundi bagenda ari batatu, umwe asigara mu muhanda, undi akajya imbere, undi akajya inyuma ye. Uri imbere ajya atangira abaza ibicuruzwa, akumanuza manuza byamara kugera aho utangiye kujya mu biciro, aho mutangiye kujya mu biciro, ubwo nuko mwari inyuma ye amuhereza. Ubwo iyo mugize ibyaha akabasanga gusanga mu dukuru umwe ubuhuye na kaga, kuko nta wundi ubukurebera. Barangiza gutyo rero, iyo birangiye byose bamaze gukora ibyo bashakaga, bamaze gutwara ibyo batwara, birangira bakubwiye ko urimo kubahenda, cyangwa se bakakubwira ngo bishyiraho ngaho turaje, wowe ugashyiraho ngaho utegereje, ariko ibyo bajyanye babijyanye utegereje ko bagira gute. Aha ngaha bamaze kwiba inshuro zirenga 10, biba mu masoko, biba mu maduka, aho baciye hose. Si mu maduka y'imyenda gusa, no muri alimentation hose, no mu makenka yori baraza akakubaza warambitse telefone aho ngaho, ukajya ku manu ibyo bamanurira uhindukira telefone yagiye. Niyo sisiteme wagomba bari bashyize muri mayo, niyo sisiteme yabo barimo gukoresha, ubwo niyigezweho. Wamubona ute se none kujya ngo atari yamubonye kandi ari mu iduka? Abonwe n'abari bari hakuduhariye. Bari abagore ni sisiteme barimo bakoresha, ubundi abari batatu hakaba ari n'ubwo baje ari batanu, mbese ni ikipe. Basabirwaga ko ngo bahanwe ibihano bibakwiriye kugira ngo babashe kuba bacika kuri iyi ngeso. Ikintu twasaba ubuyobozi ni uko babafata bakabafunga bagakurikiza amategeko, niba ari amezi atandatu cyangwa se niba ari imyaka ingahe, kumva ngo wareho n'amahaza bagahanwa bakurikije amategeko. Naho ibyo kugenda bakabafata bakabarekura, niho hahandi uzaza usange nk'uyu nguyu aravuga ati noneho
ndamufata bakamurekura namufata bakamurekura akurizemo kumwica na wagenda asazire muri gereza namara gusazira muri gereza wa mujyango asize zabo baye hute aba bagore kubujura bashinzwaga birinze kugira icyo badutangariza dore ko bahise banashorerwa na daso iberekeza ku biro by'uyu murenge kugira ngo bakurikiranwe n'inzego z'ubuyobozi gusa makuru dufite n'uko umwe muri bo yemeraga ko ubujura babukoze ndetse akemera no kuriha ibyo bari bibye Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Tuba twabateguriye ko maze kubimenyera Ese dufite umutumirwa uyu munsi rero tubaza kuza kureba kubijyanye n'iterambere ry'igihugu muri rusange ariko tukareba umusaruro ibijyanye n'uburyo ubukerarugendo bwinjiza amafaranga mu gihugu ejo bundi kwa gatanu itariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda twise abana b'ingagi bagera kuri 23 kunshurongira ngo ya 19 icyo gikorwa kiba mu Rwanda ubwo twari turahangaha rero kwaganiraga ku muhango wo kwitizina ubugikorwa imvo n'imvano yawo ndetse n'ibyo waba umusaruro waba uvamo icyo waba umariye abaturage ndetse n'igihugu muri rusange twabonye ko abaturiye parike y'ibirunga hari icyo bagenerwa mu biba byavuye n'uburi cyangwa se umusaruro uba wavuye muri iyo gahunda yo kwitizina ndetse n'ibindi bikorwa bijyanye n'ubukerarugendo ariko bikorerwa aho ngaho hafi ya parike ndetse n'abaza gusura ingagi ariko ku bindi ruhande twibaza mu bijyanye n'ubukungu bw'igihugu mu buryo nyine burambuye cyangwa se mu buryo bugiyemo imbere cyane ibijyanye no kwitizina cyangwa se uyu muhango wo kwitizina winjiza amafaranga angana iki Kevin kapanze ngwikaze me kugira mu kiganiro cyawe murakoze cyane murakoze cyane kandi narifatiyeho narigiye yego nabyumvaga wari Turi kumwe na Kevin rero ni umunyamakuru hano kuri BTN akaba rero amenyerewe cyane mu biganiro bijyanye n'ubukungu ari nayo mpamvu no munsi nakwitabaje kugira ngo unsobanurire mu bijyanye n'ubukungu ariko noneho turibaza iyi gahunda nari ndi kumwe na Paola hanga kwa gatanu nambwiye ati nsobanurira bon mubwira bike mu byo ngewe nari nzi cyangwa se nari nabashije gusobanukirwa ariko tugiye mu buryo nyine bw'umwe imbere mu cyane umusaruro uba wifashe gute RDB umuyobozi mukuru Claire Akamanza yaravuze ngo kuri uyu mwaka ubukerarugendo bwinjije aruta ayinjiye umwaka ushize sibyo yego bivuga ngo rero no mu mafaranga yinjiye mu gihugu harimo amafaranga menshi yaba yarabonetse ese ubundi ubukungu bwakwifashe gute iyo kigomba kugira cyabaye urakoze cyane nibwo ntashidikanya ko benshi bamaze kubona yoko hari ahantu harimo ubutunzi bukomeye muri ziriya ngagingira ngo abantu babihamye nubwo nyakubaha Madame Jeannette Kagame yavuze ko bitagirira akamaro gusa abantu baturage b'imusanze ahubwo natwe twese muri rusange nk'abanyarwanda n'isi muri rusange kuko mu mwaka w'ibihumbi 2021 abanyamahanga baguze cyangwa basabye kujya gusura pariki y'ibirunga iherereye imizingagi bari ibihumbi 512 ibihumbi 512 muri 2021 umuntu umwe yishyura ngahe Kevin kugeza kuri ubu ngubu biterwa ushobora kuza wenda uri buze kumara muri parike igihe runaka ukaba wenda uvuga uti ndaje nukuhanyura gusa nkareba ngira ngo urabizi neza yuko ubu ngubu hariyo n'ikigo kiriya kitiriwe Diana Fosse umuntu ashobora kuza avuga ati ngenda ashaka kumenya amateka gusa yaranze cyangwa se amateka y'izingagi akaza akagarukira muri iriya nzu ntaje kureba ingagi akigendera haruza avuga ati rero ngiyewe njeje kureba ingagi ibindi nzaba mbitekereza ibindi ni nyuma haruza avuga ati nje kureba ingagi ariko ndanaba mu birunga numva uko hameze kakayaga ko muri yeka urabizi ko muri one and only kakayaga hari ahantu ni nasawa nisawa cyane hari ahantu ni sawa merutse ko haryama ndavuga ni mwana yanjye basi bashiriye nk'imbabura hano hakonje none ukuntu nawe ubukeneye kwifunika no ariko ikiza cyaho nabo baba babizi iyo ufashe icyumba cyo kuryamamo barabikubaza tugucanire ugira imbeho cyane yego hano hanze hari umuriro hari umuriro uri hanze ya hoteli yego nta nubwo ni iyo hoteli gusa waruvuze n'izindi ziri muri kiriya gice hanze haba hari umuriro mwiza hakaba umuriro uri hano dukunze kwita ngo ni kuri bariko ushobora kuzuka wicara ahubwo haraba bitegeye birunga cyane
nyuma yaho ngaho hakaba noneho n'uburyo bashobora kukohereza ubushyuhe mu cyumba cyawe wenyine wenyine cyangwa se kavuga ubushyuhe ni mu bureke bahubwo bati dore amakuvurura ingaya yego niba ari yagufasha nda prefer ibyo ngibyo nda prefer gusa ikiza cyaho ibaze ko imbere ishobora kukwica gutyo ukabyuka wumva udashaka kubuvamo kubera uburyo bakwitayeho nibwe nashidikanya ko yego haba imbeho koko ariko iri mu byiza nyaburanga cyane hari n'abantu bagiye bakumbuye iriya mbeho nkanjye nshobora kuvuga nti Kigali irashyushye kandi Musanze nibura n'ubuko bimeze hari umuntu ubyo byonyine utangira kwinjira muri Musanze yakumva kariya kabeho uburyo kagera ku mubiri akavuga ati basi nibura uko rero ugenda ugana ku birunga niko nyine ugenda uzabye gahera muri gare hariya kuri cyane ubundi kintu hano ngo urakaza neza utangira kumva akayaga kakujyaho uko rero werekeza mu Kinigi muri parike nyirizina ugenda ubisanga nibwe nashidikanya ko haruza avuga ati yewe ndashaka ku experiencing ibintu bitatu cyangwa bine hari izo ngagi imibereho yazo ushobora kuza umunsi wa mbere ntuzibone bahubwa ati ugaruke ejo zizaba zagaruka ubundi ingagi sizaza kubareba nimwe muzisanga murazihiga murazishaka bakavuga ati tujya aha na amasaha yo kurya zirira aha zikunze kurisha aha ubwo mukajyayo ushobora kugera ntuzibone akabuje aravuga ati ngiyewe ndahamara igihe kingana gutya ubwo arakeneraho kuryama arakenera abaza mutembereza nibindi byinshi bigiye bitandukanye ibyo byose rero bibarirwa amafaranga bibarirwa ibiciro ngira ngo kumunyarwanda kuba ubyo byonyine wakinjira muri parike mu minsi yashize byari amafaranga ngire ngo ibihumbi bitatu ku munsi yahariye y'ibirunga ubwo kumunyamahanga urabyumva hari umunyarwanda hari uwo muri East Africa hakaba n'umunyamahanga uturutse hirya iki giciro bashyizeho cy'igihumbi na magana atanu cy'idolari ni igiciro cyiki kuko twarabyumvise cyane n'ejo bundi babigarutseho iki cyo kujya kureba ingagi nyirizina aho ziri hose ukaza guhabwa n'izindi serivisi wakenera oya kubera yuko mu kuryama byo byonyine hari amafaranga ararenga ugiye kuvuga ngo ndashaka kuryama muri hoteli ya one and only birarenga ayo mafaranga icyo gihumbi magana atanu ubutanze haba harimo uko kugufasha no kujyana nawe kukwereka izo ngagi aho ziri mu kazishaka nyine urumva hari umukozi ubihemberwa kuba yabatwara uramwibuka wa musaza hari hari umusaza ingagi ni sheri shushu ashatse ntajya kuryama we zijya ajya no kumugongo zikamutwara bamenyeranye numva ngo icyo gihumbi magana atanu haba harimo iyo tuwa yose muri buze gukora kugira ngo baze kugufasha ibyo byose bakakujyana muri iyo nzu uyu ni umunsi umwe ni umunsi umwe icyo gihumbi magana atanu cy'idolari ubwo ni miliyoni imwe n'igice by'idolari by'amanyarwanda yego ubwo ni ukuvuga ngo bakagutimbiriza bakakwereka ibyo byiza byose nta kuryama kurimo oya ubwo izo serivisi zose byo kuryama n'ibyo kurya uba ufite impamba ihagije cyane na cyane ko ushobora kujya hari uvuga uti ngewe na bukinzi hoteli ndaza kuryamamo ndagira gute ariko akaba n'ayo mafaranga noneho cyane ko namusanze mu bijyanye n'ubukerarugendo kwakira abashyitsi ntabwo ari izo zonyine ziri mu birungo hari n'izindi ziri mu mujyi cyane zigenda zakira abantu cyane rwose hari uvuga ati sinshaka kurara muri iyi mbeho reka nigire gatoya mu mujyi cyangwa avuga ati sinshaka kuryama hano kuko hari hoteli ushobora kujyamo nayangagi ntunayumve ntunumve n'inyoni ntunagire gute ukaryama nyine ubwo muvugana ni abakozi ba hoteli bari kukwakira nta modoka uri bwumve nta moto hari abantu badakunda aho hantu njyewe reka nigire mu Muhima numve n'izi moto uburyo zivuga n'uburyo zigira gute abanyamusanzwe bazo kugira urugwiro ushobora kuvuga ati ndajya kujya kureba izo ngagi ariko ndarara mu mujyi ndarara mu mujyi ndarara muri migano ntarengenda cyane na cyane amabarabara yaho nayo araryoha na cyane ko iyo tuvuga inyungu ubukerarugendo buzana n'aba baturage b'i Musanze babigarukaho baravuga bati nkatwe abakora ikimotari abakora taxi voiture aba kampani nyinshi buriya zitwara ba mukerarugendo inyinshi zikora hariya muri Musanze nifite icyicaro hano i Kigali ibifite ikindi Musanze ni ukuvuga ngo rero iyo tuvuze inyungu ku muturage ntabwo tuvuga wa muturage waguriwe ubutaka gusa ntabwo tuvuga wa muturage wabwiwe ngo muturage wowe tukwimuye hano kugira ngo twagure parike kuko yaraguwe hegitari zigera kuri 400 nizo zongeye ziri kongerwa kuri iriya parike kugira ngo yaguke ibe nini ingagi zibone ubundi ingagi nazo zirimo zirororoka yego ubwo rero ntabwo ari tuba tuvuze gusa hari uwo mumotari njye nshobora kugera i Musanze ntajyanye n'izi kampani zindi nkabwira umumotari nyigereza mu Kinigi akantwara hari n'abanyonzi ni ukuvuga ngo muri Musanze hariya uramutse uvuze ingagi nabi bakubwira bati shaka ahandi ujya ntabwo uri uwa hano nturi uwacu
ntibishoboka kubera inyungu babibonamo. Ku ruhande rw'igihugu rero navuga ko birafasha. Mu mwaka w'2019 nahoze mbona imibare hano yasohowe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB. Yego, mu mwaka w'2019 zari miliyoni 164 z'amadolari. Yego. Z'inyungu. Ayungayo ni inyungu. Noneho mu mwaka w'2020 zabaye zaragabanutse kubera icyuzo cya COVID-19. Urabizi neza ko ntabwo ubukerarugendo bwakozwe cyane bwasubiye inyuma, byaje gusubira inyuma. Hanyuma mu mwaka w'2021 nyuma ya COVID-19 zari miliyoni, muri 2020 zari miliyoni 20 zabaye miliyoni 26 z'amadolari. Urumva icyo gihe zaragabanutse ya Amerika. Noneho muri 2021 miliyoni 197 z'amadolari. 2021. Muri Kanama umwaka wa 2022 yari imaze kwinjiza miliyoni 82 z'amadolari ya Amerika. 2022 yose yarangiye zimaze kuba miliyoni 219 z'amadolari ya Amerika. Uyu mwaka wa 2023 kugeza ejo bundi ubwo batangazaga, ubwo bitaga abana b'ingagi amazina, zari miliyoni 317 z'amadolari ya Amerika. Ni naho umuyobozi wa RDB Claire Kamanzi yavuze ko umusaruro ukomoka kuri zino ngagi no kuri iyi parike y'ibirunga wazamutse ku rwego rushimishije ho 58%. Wazamutse. Navuga nashidikanye ko rero umwaka washize ngira ngo urabiza baje kwita amazina bari barimo na Mukansanga Salma ndetse n'abandi. Mukansanga Salma yari ari kuri top muri iriya minsi nyuma yo kujya gusifura igikombe cy'isi Drogba 2021. Yego. Hanyuma 2022 ubwo bitaga bano ba Mukansanga n'abandi, urumva imibare yazamutse, niho hazamutseho 58% y'inyungu. Ni ukuvuga ngo rero aho ni ku ruhande rw'amafaranga, ku ruhande rw'igihugu. Claire Kamanzi yavuze ko 10% buri abaturage bose baturiye pariki bagira 10% agenerwa abaturage. Ayo mafaranga bayakuramo amashuri, bayakuramo amasoko, bayakuramo nkunganire, ku buryo niba afite umushinga hano muri iri 10% zakavuga ati ngiye mfite umushinga nimumpemo. Ni nk'abanye bifitiye hari cyane, ni nk'abanye bifitiye hari. Iryo 10% rifasha imishinga y'abaturage baturiye pariki. Ubwo hari uburezi, hari ubuzima, kubakirwa ibigo nderabuzima, hari imibereho myiza, guhabwa amazi n'amashanyarazi n'imihanda, ibyo byose biri mu byo n'ibikorwa remezo hari aho cyo. Aho ngaho rwose iri 10% ahubwo tubyite kuko Akamanzi yavuze ko ibikorwa n'inyungu babonaga izazamuka. Urumva niba bagurizaga umuturage miliyoni imwe y'amanyarwanda kugira ngo ajye kwiteza imbere, ishobora kuza miliyoni imwe n'igice. Iyo rero ni inyungu iza ku ruhande rw'abaturage. Ibyo byose rero uko biba nuko bigenda bizamuka, bigenda bizamura na rwa rwego rw'ubukungu rw'igihugu. Ubukerarugendo bwo bwonyine butanga 34% mu ngengo y'imari. 34%. Urumva ko ni amafaranga menshi. Niba tugeze ku ngengo y'imari ya miliyari 5,200,000,000. Miliyari 5,200,000,000. Nujya kureba 33% y'ayo mafaranga aturuka mu kerugendo, uraza gusanga ari amafaranga menshi cyane ku rwego rwo hejuru. So navuga ko rero wenda aho ngaho ni ku ruhande rumwe, haba ku rw'igihugu no ku baturage baturiye pariki, ariko narimaze kubigarukaho. Hari na kampani ziri hano i Kigali, wabonye hariyo nabonye bapapi barimo bamamaza bari kuvuga bati tujyana abantu i Musanze. Icyo gihe niba batwara i Musanze ni ya mafaranga bari kubonaho, buriya ari amafaranga papi na Eric Tech bari kuyaryaho y'ubukerarugendo bibere hano i Kigali. Papa tuye hano hirya, Eric Teka tuye hakurya hariya muri Kamonyi, ariko amafaranga yo mu Kinigi ari kubageraho. Umuntu wese abasha kuba yamugeraho. Aha ngaha niho Madame Jeannette Kagame yavuze ko bitagirira akamaro gusa abaturage bo muri Musanze, ahubwo binakagirira n'abandi ndetse n'isi muri rusange. Urugero, ejo wabonye abantu bahawe ubwenegihugu, harimo na Embaka urumva wisingagi uwitwa Kevin Hart yaravuze ati jyewe munampe n'icyangombwa cy'amavuko cy'ingagi yanjye nise munayifungure email. Icyo gihe rero ibyo ni muri bwa buryo Latifa n'isi muri rusange yamenyekanisha igihugu. Bayern Munich, Arsenal, hari amafaranga bari kubona
aturuka muri ubwo bukerugendo bukorwa hano yego aho ngaho rero no madam Jean-Luc Kagame yavuze ati nisi niba ari miliyoni 5 z'amadolari Rwanda ruhaye Bayern Munich ayo mafaranga ashobora kwishyura mu plant ukora muri stade ya Bayern Munich mu Budage avuye mu kinigi muri zangaje nibwe nashidikanye ko ni ikintu gikomeye kiri kubakwa abaturage b'umusanze bavuga bati twebwe twiboneza hawe nta kindi mwatubwira na kindi mwatangariza nibwe nashidikanye ko uko iminsi iribuze kugendiza hektari 400 zongiwe kuri iriya parike ntago leta yazongera hitari kubona inyungu impamvu ngo babikoze nuko babona ko ari ishoramari rikomeye iyi visit Rwanda ngira ngo ishingira kuri zingaji ikanashingira no kuri parike y'Akagera ni ya Nyungwe kuko izo nizo parike dufite kugeza kuri ubu ngubu zikomeye y'ibirunga iya Nyungwe ndetse ni y'Akagera ibyo icyo gihe rero ubona ko ubukerarugendo bugenda buzamuka umunsi ku wundi wabonye hari n'ibindi bihugu buriya byatangiye kwigana u Rwanda wabonye igihe hari igihugu cy'igituranyi dufite ngo cyagiye ngo niba ari visit ntuza ngo visit Kongo kutaranyereka iyo foto nzayikwereka ngo bari gushaka gukorana n'amakipe yahandi icyo gero biba bigaragaza imaje y'igihugu ko igenda izamuka nta n'ikintu binatwaye Kevin kora ko niba ufite ikintu kiza mugenzi wawe akakigiraho mva kuba nawe rwose kikungura byo byonyine no kuba hari yabavuga ngo nyuma y'uko u Rwanda rukoze ibi ibindi bihugu bya Afurika biri gukora ibi iyo ni imaje nakomeye cyane ku rwego mpuzamahanga no mu bucuruzi bariya bakoze ibi kubera abantu kambanza bangaba bigiyeho ndere buri gihugu nemera nashidikanya ko buri gihugu gifite umutungo kamere cyagurisha cyisangije cyonyine cyagurisha abantu bakagira bakaba bamenya ejo bundi ubwo wenda bari barimo no kwita n'izina wabonye harimo abanyamahanga benshi batandukanye aba CEO abashinzi ibigo bigiye bitandukanye abanyamuziki aba football abakinnyi ba filime ni kuvuga ngo icyo bita kumenyekanisha u Rwanda kuri iri nshuro dufite wenda produit Imana yatwihereye ngira ngo nsoma amateka kwita izina babikuye n'undi ku muhango wo kwita izina abana b'abanyarwanda babaga bavutse ako ngo bari batumye pariki imyaka nka 40 mbere ya 2009 nabo ngo bageraga umuhango wo kwita abana b'ingagi amazina byaberaga iwabo mu gikari bara bacunga parike bano bakavuga ati dufite umuhango twungutse bakabikorera amaho ngaho yego noneho bakanabikora kugira ngo uriye muryango wa ziriyangagi utazacika urabizi yuko zari ziri mu ngagi ziri gucika ku isi cyane zirangagi ziboneka muri East Africa zisigaye ahantu hake cyane muri East Africa u Rwanda Uganda ndetse na Congo bakavuga bati mu kubungabunga izi ngagi ziduturanye nacyo gato tunabana ni bimwe mu bukungu u Rwanda rwihariye no muri Uganda zirahari no muri no muri handi zi muri Congo nabo ziriyo bivuga ngo zari zirimo ziracika izi ziragenda ziratembera zikajya kuba handi hantu ariko mu guha agaciro ubukerarugendo cyane butsura izi ngagi byagabanyije barushimuse barazishimutaga harimo n'umugabo hari n'umugabo bivugwa ko wagize uruhare mu rupfu rwa Diana Fosse. Diana Fosse yarabwiraga ati ntazo mukura hano. Yego. Hakaba umugabo rero wajyaga kuzigurisha mu Bubiligi. Wabaga kuri iriya leta ya Habyarimana. Ari na mwene wabo w'umugore. Bazifataga izi mpu zabo bazigurishaga hanze. Ariko aho iki gikorwa cyo kuvuga ngo bavuga ngo ibidukikije ariko barebe n'izi ngagi bazibungabunge mbere yo kubona n'ayo mafaranga hari n'ibindi biremwa n'ubundi babashije kuba basigasira ubuzima bwabo. Kuri ubu ngubu rero kuba u Rwanda rumaze kumenyekana ku bijyanye no kugira ingagi ukaba wahamagara umuntu ukomeye muri Amerika cyangwa se no mu kindi gihugu akaba yaza nuko n'ubundi nkuko bivuze ngo ubukungu bumaze kuzamuka oya urumva niba umuntu umubwira uti ngwino udufashe urabizi mu muhango wo kwita izina muratumira yego muze tugiye kwita umwana izina munadufashe buri wese agatanga izina cyane niba ari umuntu aza wamutumiye ngwino twita izina yagere wakavuga ati simpava ndashaka nanjye kuba wawe nuko hari ibyiza agafata kuri rya bendera ngira ngo ntagari igihe kinini embaka yarageze mu Rwanda yigeze aza mu minsi yari yashize ubonye ndamufollowinga kuri Instagram iyi narimuze nyine ntagari iminsi myinshi aje mu Rwanda niba ari kenshi ntabwo karenze gatatu ntimpunye kare kabiri kabiri urumva rero niba aza kabiri agahita avuga ati jyewe ku muntu nkuriya ufite profile nk'iriya ni ikintu gikomeye cyo kuvuga ngo ngeza hari kunda nahagumye mbaye umunyagihugu cyane ko dufite n'ibyiza ni image nziza ikomeye cyane ubwo ni wa musaruro n'ubundi
ukomoka kuri kwa kwita ku ngagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Ngira ngo nishinga za buri munyarwanda wese kubungabunga ibidukikije. Cyane. Nishingano za buri wese. Natwe turi hano. Ni inama igiye kubera muri muri Kenya mukanya n'ubundi no kubungabunga ibihe impinduka z'ibihe kandi bijyana n'ubundi n'ibidukikije. Reka ngushimire Kevin Christian ubyo dusangije ndetse n'iriterambere cyangwa se ubu bukungu bwifashe buzamuka bijyanye nibidukikije cyane ko ari nayo ntero nkubwira yuko mu mwaka utaha mu kwita izina azaba ari ku nshuro ya 20 ugurumva rero ko hazaba harimo celebration ya edition y'imyaka 20 ndashaka kuzita izina nanjye amakuru numvishe ubwo Claire yatangaga ubutumwa kuri rya munsi akamanza yaravuze ngo abisa amazina bose kuva muri 2009 bazaba bahari baze kureba ko abana babo bise amazina bagihari bakuze banabyaye bakuze banabyaye reka ngushimire cyane rero ku mwanya waduhaye kuri rero mu makuru ashije gukomeza mu makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda mu kanya Teo. Yabaye mu cyumweru gishize abayobozi b'uyu muryango batangaje ko uyu mwanzuro batangaje umwanzuro nyuma y'inama idasanzwe yabahurije muri Guinea Equatorial yahamagajwe ngo hasuzumwe ibibazo bya politiki ndetse n'umutekano muri Gabo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Angola Tete Antonio yatangaje ko abakuru b'ibihugu na za guverinoma bamaganye ikoreshwa ry'ingufu za gisirikare mu gukemura amakimbirane ashingiye kuri politiki mu gihugu cya Gabo banahagarika iki gihugu kwitabira ibikorwa by'uyu muryango abayobozi kandi bategetse ko icyicaro cy'uyu muryango kivanwa by'agateganyo mu rwa mukuru wa Gabon Libreville kikajyanwa i Malabo muri Guinée Equatoriale ndetse bategeka ko amatora ategurwa bitarenze umwaka umwe muri Gashyantare Perezida Ali Bongo nibwo yafashe inshingano zo kuyobora uyu muryango muri iyi nama hashyizweho umuyobozi mu rwego rwo kwirinda no ko habaho icyuho mu by'amategeko cyabangamira ibikorwa byawo nyuma ya kudeta Perezida wa Guinée Equatorial Theodore Obiang Nguema Mbasogo wari Vice Perezida yahise agirwa Perezida asabirwa umuyobozi w'uyu muryango asaba umuryango mpuzamahanga gufasha abaturage ba Gabon muri ibi bihe bikomeye barimo gusubizaho ubutegetsi bushingiye ku itegeko nshinga n'inzego zose zikongera gukora uko bisanzwe inama yitabiriwe n'abakuru b'ibihugu barimo Nguema Mbasogo Denis Sassou Nguesso wa Repubulika ya Congo João Lourenço wa Angola ndetse na Fausto Archange Touadéra wa Centrafrique undi mu minisitiri w'intebe wa São Tomé et Principe Winnie Patrice Trovaoda n'uwari uhagarariye Perezida Paul Biya wa Camerone itsinda rya gisirikare rigaruriye ubutegetsi ryatangaje kuri televiziyo y'igihugu ku munsi wo ku gatatu ko ryafungiye Perezida Bongo iwe mu rugo ibyo byabaye nyuma y'igihe gito bitangajwe ko Bongo yegukanye intsinzi muri manda ya gatatu mu matora ya Perezida General Brice Oligui Nguema wahoze ari umuyobozi w'ingabo zirinda Perezida ku munsi w'ejo yarahiriye kuyobora mu nzibacyuho aba umukuru w'iki gihugu cya Gabon cyakomeze rero mu ncama cyiza sport Serge wiriwe niriwe neza cyane ntago magana abiri uzi ko na 200 atakigura sana nako 200 ntago na didos didos ubu se wacije didos ngabye 200 nako kuri kigori eh 200 litruasa reka kigori kisiga kigura truasa siko ntari mbizi ngira ngo ngire ko 200 ntago nayemera litruasa ndongera ijana kugira ngo ubone sana cyangwa kigori kwego mbone sana cyangwa ikigori n'ikigori ubusabirisha ndakwigeje ibyo bintu
Hanyuma rero na Ramadan nawe bahamagaye bwa mbere mu kipe y'igihugu Amavubi. Ikipe y'igihugu Rwanda rero irimo iritegura umukino uzakina ku itariki 9 Nzeri mwaka 2023 aho uzakina ikipe y'igihugu ya Senegal iyoboye itsinda rya A aho ifite amanota 13 ku manota 15. Mu gihe rero ikipe ya kabiri ari ikipe ya Mozambique ifite amanota 7 ku manota 15. Ikipe ya gatatu akaba ari ikipe ya Benin ifite amanota 5 ku manota 15. Ikipe ya nyuma akaba ari ikipe y'igihugu y'u Rwanda ifite amanota 2 n'umwenda w'ibitego 6 byose yonga kabiri y'ikipe y'igihugu rero Amavubi irimo irakora imyitozo kuri Kigali Press Stadium itegura ikipe y'igihugu ya Senegal yamaze kohereza ikipe ya kabiri rwose n'umutoza wa mbere akaba atazagera kuri stade ya Huye. Hanyuma mu yandi makuru y'imikino ni muri basketball. Muri basketball rero baza kuba bakina imikino ya nyuma yo muri Basketball muri Bet Power Playoff n'umukino w'ubuze guza ikipe ya Leg ndetse n'ikipe ya Apel Basketball Club. Apel itwara neza cyane kuko imaze gutsinda imikino ibiri ubwo ngo niramuka itsinze umukino ku munsi w'ejo izahita itwara igikombe cya Rwanda Basketball League mwaka 2023. Hanyuma rero ku munsi w'ejo n'umundi hazakinwa umukino w'umunsi wa mbere wa Betpop Playoff hazakinwa mu bagore akaba ari umukino rero uzaba ku isaha isamwe muri Big Arena uzahuza ikipe ya Leg yakuyemo IPRC Huye ndetse n'ikipe ya Apel Women Basketball Club yakuyemo ikipe ya The Hoops Rwanda. Hanyuma muri volleyball naho barimo barakina imikino y'igikombe cy'Afrika mu bagabo. Ikipe y'igihugu Rwanda rero yari imaze ku munsi w'ejo nibwo yakinaga n'ikipe y'igihugu ya Maroc kimaze ikipe y'igihugu ya Maroc itsinda ikipe y'igihugu Rwanda amaseti 3 ku busa. Seti ya mbere yarangiye ari amanota 25 ku manota 17. Mu gihe seti ya kabiri yarangiye ari amanota 25 ku manota 18. Seti ya gatatu yarangiye amanota 26 ku manota 28. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda ubu tuvugana n'ikipe y'igihugu Rwanda iri gukina n'ikipe y'igihugu ya Gambia ariko ikipe y'igihugu Rwanda twinjiye muri studio iri imbereho mbere amanota mu iseti ya kabiri iri kurusha ikipe y'igihugu ya Gambia. Mu ikipe y'igihugu y'u Burundi rero nabahamagaye abakinnyi bazifashishwa mu gushaka itike y'igikombe cy'Afrika aho bazakina n'ikipe y'igihugu ya Cameroon. Ikipe y'igihugu ya Burundi rero yahamagaye abakinnyi barimo abakina mu Rwanda barimo Rukundo Onesme ukinira ikipe ya Police FC, barimo umukinnyi ukinira ikipe ya Apel FC akaba ari umukinnyi ukinira ikipe ya Rayon Sports Aruna Majari wahakazamo Abedi Bigirimana ukinira ikipe ya Police si hakazamo uwitwa Mvuye kure Emmanuel ukinira ikipe ya Rayon Sports ndetse hakazamo n'umukinnyi witwa Ismail Pichu nawe ukinira ikipe ya Apel FC ndetse na bacabara bagiye bacana mu Rwanda ba Neymana Shassi abo si nabakinnyi bahamagawe n'ikipe y'igihugu y'u Burundi. Izakina n'ikipe y'igihugu ya Cameroon nayo yahamagaye abakinnyi barimo Andre Onana ukinira ikipe ya Manchester United akaba ari umuzamu uteruka guhara amagabo mu ikipe y'igihugu ya Cameroon bijyanye n'ibibazo yari afitanye n'umutoza Rigobert Song. N'umukino rero uzaba ku itariki 11 akaba ari umukino uzaba ku itariki 10 akaba ari umukino uzahuza ikipe y'igihugu ya Cameroon ndetse n'ikipe y'igihugu y'u Burundi. Ikipe y'igihugu ya Cameroon iri mu itsinda irimo iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 4 kuko ikipe ya mbere ni ikipe ya Gambia ifite amanota 5 mu gihe kandi ikipe y'igihugu y'u Burundi nayo ifite amanota 4 bivuze ko ikipe y'igihugu y'u Burundi ni itsinda izahita yikarifiya mu gikombe cy'Afurika kizaba muri Cote d'Ivoire 2024. Ikipe y'igihugu ya Cameroon yari yanacyakiriye ndetse yarageze no ku mujyi wari gitwaye umwanya wa gatatu bivuze ko iramutse itsinzweyo itaba igikomeje igikomeje kuzajya gukina irushanwa muri Cote d'Ivoire. Mu gikombe cy'isi cy'abagabo muri basketball nabo barimo barakina imikino ya kimwe cya kane. Imikino kimwe cya kane rero irangiye ikipe y'igihugu ya Serbia yitwaye neza itsinze ikipe y'igihugu ya Serbia itsinze ikipe y'igihugu ya Lithuania amanota 87 ku manota 86 bityo ikipe y'igihugu ya Serbia iterikarifiya ku mwanya wa kabiri itegereje iri buze kuva hagati y'ikipe y'igihugu y'Abataliyani ndetse n'ikipe y'igihugu ya Amerika ya USA ubwo ngo bari buze guhurira ku isaha y'isaha 8:40. Ku munsi w'ejo ikipe y'igihugu ya Germany zakina n'ikipe y'igihugu ya Latvia, Canada ikina n'ikipe y'igihugu ya Slovenia. Aya niyo makuru y'imikino nari ngufitiye mu kanya ku isaha y'isaha 7:15. Ndaba ngo amakuru mu buryo burambuye.
urakoze cyane Serge Kayitare ku nshamakiza sport duhaye ni naho rero dusoreje amakuru twe twabateguriye shimiramwe mwese twabanye kuva aya makuru yatangira mwari kumwe nange Latifa Bantegeye shimirana Joseph Niyonzima kubahanga mu byuma mugira ibihe byiza.